Nongeye kubifuriza kugira ibihe byiza abakunzi ba Think Again bayikaze no kuri Think Again ya none. Aho umwarimu yari imbere y'abanyeshuri nuko mbere yuko atangira isomo ry'umunsi agira atya akura mu mufuka w'ipantaro ye maze akuramo inote y'ibihumbi bitanu ikiri nshyashya. Nuko abaza abanyeshuri ati ninde muri mwe ushaka ko muhiye inote? Nuko ba banyeshuri bose bazamura intoki zabo icyarimwe. Mwarimu ati okay ni sawa. Nuko arababwira ati mbere yuko mbahiye inote reka mbabaze ikibazo kimwe. Afata ya note arayifunyanga cyane nuko arongera arabaza ati none se ubu muri mwe ninde ushaka yuko muhiye note? Abanyeshuri bose uko bakabaye bazamura intoki cyarimwe bati turayishaka kuyiduha. Nuko wa mwarimu ntiyahita yibaha maze arongera afata ya note arayifunyafunya birenzeho ndetse ayijugunya hasi arayihonyora. Nuko arongera abaza abanyeshuri ati ninde muri mwe ushaka ko muhiye note? Ba banyeshuri nta n'umwe uvuyemo bose bongera kugaragaza yuko bashaka yuko abaha ya note. Nuko abonye ko bose bakishaka arabitegereza asa n'umwenyura arangije mu ijwi rituje ati mwa banyeshuri mwe rero uyu munsi mwize isomo rikomeye mu buzima bwanyu. Nitwiringa Imana patience mbaha ikaze kuri Think Again. Uyu mwarimu mu biganiro yagiranye n'aba banyeshuri yongeye kubibutsa imwe mu mpamvu ikomeye yatumye bakomeza kwifuza iriya note kabone nubwo yayifunyanze kugeza nubwo yashyize ku butaka akayikandagira ku buryo bukomeye. Impamvu nta yindi nuko nubwo iyi note mwarimu yagerageje kuyitesha agaciro ntibyigeze bikuraho kuba inote y'ibihumbi bitanu inote nkuru muzikoreshwa mu Rwanda. Nibi note yakozwe n'abantu idashobora guteshwa agaciro na muntu kubera iki wowe muntu hari umuntu ushobora kugutesha agaciro ku buryo nawe ubwawe wumva katakaye bitekerezeho. Nubwo ubuzima n'imibereho byagukanyaga bikakugora hamwe wumva usa n'usigaye wenyine ntabwo ukwiye kumva wibuze ngo wumva usigaye usa naho ntacyo umaze mu isi kandi mu by'ukuri uri w'igiciro kitazigera gishira na rimwe. Agaciro kabo turibo ntabwo kagenwa n'ubwiza bw'imyambaro twambara indeshyo cyangwa imiterere y'imibiri yacu. Agaciro kawe bwite ntabwo akwiye kubarirwa ku ngano y'amafaranga ufite kuri konti nubwo bamwe bakwereka ko uri uwo kubahwa ku bwa kashi ziri kuri banki burya baragushuka si wowe wubashywe ahubwo n'izo kashi umunsi zashize nibwo uzabimenya. Ni kenshi muri ubu buzima tugerageza kugana imbere kubw'ibyifuzo n'ubushobozi bwacu ariko bikanga muri twe tukumva ducitse intege burundu hafi yo kuva mu nzira twatangiye. Nyamara nubwo ibyo biba birakwiye ko twibuka ko nta muntu udakosa nta n'umwe muri ubu buzima udatsindwa. Ikidutandukanya ni uburyo twitwara nyuma yo gutsindwa mu nzira twari twiyemeje kwerekezamo ibikorwa byacu. Umunsi wakomanze ku muryango bakanga gukingura ntibizakubera ikibazo gihangayikishije umutima wawe ahubwo bizakubera amahirwe mashya yo gukomanga ku wundi muryango. Nibumva ijwi ryawe bakamenya uwo uriwe nta kabuza bazakingura kandi nibatakumenya ntuzabarenganye ahubwo uzakomeza ugana imbere ari nako bibuka yuko ari inshingano zawe k'agaciro kawe mugenda na buri ntambwe buri segonda. Hagati mu mwaka w'2009 uyu mugabo ngiye kubabwira yari software engineer ukomeye cyane yaramaze imyaka igera kuri 12 akorera Yahoo ariko aza gusaba akazi muri Facebook bamutera utwatsi asaba akazi muri Twitter nabo bamutera utwatsi. Yakoze ibishoboka ngabonaho yakwigisha byibuze muri kaminuza ariko biranga. Igitangaje nuko atacitse intege yegeranyije ibyo yumvaga byakenerwa maze abasha gukora application ikunzwe na benshi WhatsApp. Mu myaka itanu yonyine amaze kuyikora iyi application yahise ayigurisha kuri Facebook igurwa akayabo ka miliyari 19 z'amadolari ya Amerika amafaranga menshi atashoboraga guhembwa iyo baza kumwemerera kumuha akazi. Uwo mugabo yitwa Brian Acton. Ingero ni nyinshi z'abatsinzwe ku nshuro ya mbere bagakomeza umutsi mpaka babaye ibyitegererezo. Muramuzi cyane Jack Ma, mujya mumwumva Bill Gates, Oprah Winfrey, Beyonce Knowles, Eminem yewe ni benshi bagiye bateshwa agaciro ariko nyuma bakagaragaza ko agaciro kabo iteka bazahorana nako kugeza aho isi yose yemera ko koko bagakwiye. Umunsi byanze burya ntibivuze yuko bizahora byanga. Birashoboka yuko byanze kubera impamvu z'igihe mu gusobanukirwa uwo uriwe. Gutsindwa bizitwa gutsindwa umunsi ntacyo wabyigiyemo naho nibigira icyo bikwigisha burya bizaba ari amasomo aho kuba gutsindwa. Ikibazo gikomeye mu nzira zo kwigira ku bandi mu rugamba rwo gukomera nuko tuvuga yuko runaka yanyuze mu byamugoye ari uko tubonye ari mu bihe by'insinzi. Niba ruko biri rero igihe kirageze ngo dusangize abandi imvune duhura nazo muri uru rugendo. Birashoboka yuko wabasha kwihangana ariko runaka we bikamunanira
nyamara ibyo naniwe kwihanganira ari byo byoroshye kurusha ibyo urimo kunyuramo cyangwa se wanyuzemo. Gusangira inkuru mu nzira z'ubu buzima bugoye ni kimwe mu bifasha benshi gukomera ndetse no kutiheba kubw'ingorane muri iyi mibereho. Tangira none uzawufashije abatuye isi. Nutabikora bizakorwa nande? Niba atari ubu bizakorwa ryari? Mbifurije ibihe byiza, nitwiringe Imana patience.